yitwa umusaza yitwa nyakuba perezida wa Repubulika Paul Kagame yitwa His Excellency yitwa buri kimwe yitwa papa w'abantu benshi mu gihugu cy'u Rwanda papa w'abanyarwanda intwari yabo niko nabyita muri make tubaye dusenga abantu cyangwa se dufite dusenga ibigirwamana uwo yakwitwa imana mu gihugu cy'u Rwanda uyu mugabo aratangaje ku rwego rudasanzwe kuba n'abanyamahanga ubwo babyivugira bana dutanze iterambere kuva kera uyu mugabo cyangwa se tumwite gutya nyakuba perezida wa Repubulika n'umugabo udasanzwe muri East Africa aba perezida bibona neza kurusha twe baturage dutuye mu Rwanda bazi u Rwanda rwa mbere ya genocide n'urwanyuma aho gatoya bakabona u Rwanda rw'iki gihe aba perezida benshi bafite ukuntu bamufata n'ukuntu bamwubaha nubwo atamaze ikindi ku butegetsi aratangaje mu yandi magambo kandi afite n'ukuntu atinyitse uyu mugabo avuga ikintu kikaba uyu niwe mugabo wenyine wakira inama ziremereye ku isi akazakira mu gihugu gito cyane niwe mugabo wakira Tour du Rwanda mu bihugu bike muri Afrika akabyakira ku butaka buto cyane akomeza kwivugira yuko burya igihugu cy'u Rwanda ari gitoya mu buso n'ubugari gusa ubwabo n'abanyarwanda bagituyemo ni igihugu kinini kidasanzwe uyu mugabo ntagasanzwe uyu mugabo akora ibintu byose gake gake ariko abirebera kurukabona biri kwirukanga cyane ni ukuvuga ngo uyu mugabo afite ukuntu akora ibintu mu buryo budasanzwe uri kumva bino bintu nimba umwemera nta like cyangwa se ukomantinge uvuga icyo umwemerera gusa ntagasanzwe ku bantu babayeho mbere ya genocide kugeza ubu ngubu ubasha kubona ahantu u Rwanda rugeze ni ukuvuga ngo abantu benshi baza mu Rwanda bavuga yuko u Rwanda rufite umutekano n'isuku simpakanye u Rwanda nicyo gihugu cya mbere muri Afrika gifite isuku yee na yirya by'abarabu tujya tubona tukavuga uti babayeho nk'abanyaburayi nibo bantu bemera neza ku Rwanda rufite isuku u Rwanda ruri mu bihugu bikeya uzajya kubonoka abantu nimugoroba barimo barakorerwa amasuku u Rwanda kandi uri bihugu bikeya uzajya kubona ukabona abapolisi n'abasirikare bari kurara batembera ibi byose tubikesha uyu mugabo perezida wa Repubulika Paul Kagame intwari cyangwa se papa wa bose ibi wajya ubisanga hano nduvuga ngo ntago nje hano kugira ngo mvuge ibigwi bye cyane kuko n'ubundi ibigwi bye birivugira ahubwo ni ukubereka yuko ni ukubaha ikaze ku hano hantu ari uhoye ni muzajya mukura ibintu bidasanzwe cyangwa se muzajya mukura amakuru ari trend aha ni gusobanuye films nge muri kubana ni mawa ndabasaba gukora subscribe murakoze cyane.